umwaka n'igice birenga twigisha abanyarwanda duhereye ku cyorezo cyagaragaye mu gihugu cy'abaturanyi kandi cy'inshuti cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, icyorezo cya Ebola yatangiriye ahitwa Mbandaka ejo bundi ukwezi kwa munani k'umwaka ushize kigera ahitwa Butembo. Tumaze igihe twigisha abanyarwanda ko kwirinda icyorezo ari Ebola, ari kolera, ari macinya, icya mbere ni isuku ku mubiri, gukaraba intoki n'isabune, kubigira umuco mu mudugudu aho turi hose abantu bakagira isuku, kuko izi ndwara nyinshi zandura ukoze mu mwanda wayanduye. Ku byerekeye Ebola rero nk'uko tumaze igihe tubivuga, Ebola yandura iyo umuntu yakoze mu matembabuzi y'umuntu urwaye Ebola, ni ukuvuga amacandwe, inkari, ibimyira, amarira, amasohoro n'andi matembabuzi yose. Kuyirinda kwa mbere rero ni ukwirinda gukora kuri ayo matembabuzi, kandi umuntu urwaye Ebola aragaragara, ntabwo ari umuntu wihishiriye. Ikimenyetso cya mbere agaragaraho ni umuriro mwinshi, ariko abantu baratubaza bati uwo muriro ushobora kusangana umuntu urwaye grippe, ushobora kusangana umuntu urwaye malaria. Niyo mpamvu iyo ari icyorezo dusaba ko abantu baba maso, ntutekereze ngo ni malaria isanzwe, ni ibicurane bisanzwe, ni umusonga usanzwe. Iyo tuzi ko mu gihugu cy'abaturanyi hari icyorezo, tuzi ko abantu bagendererana, ikimenyetso cyose kigomba gutuma umuntu agira amakenga, ari uwo muriro, ari ugucika intege, ari ukubabara umutwe cyangwa mu ngingo, ari ukuruka cyane, guhitwa cyane no gusesa ubuheri ku mubiri. Noneho iyo bimaze gukara rero haza kuva amaraso ahantu hose hari umwenge. Ibyo tumaze igihe tubigisha abanyarwanda, kandi turishimira yuko hamwe n'ubufatanye n'izindi nzego, zaba inzego bwite za leta, abayobozi b'inzego z'ibanze, abajyanama b'ubuzima, icyo twishimira ni uko cyane cyane muri turiya turere tw'iburengerazuba n'amajyaruguru abantu bamaze kubisobanukirwa, ariko nanone no mu gihugu cyose iyo bajije umuturage ubu agutondekanyiriza ibyo bimenyetso, bikaba bitwereka yuko ubukangurambaga twakoze abaturage babwumvise. Icya kabiri twigisha abanyarwanda kandi kinakomeye ni ukwirinda kujya ahavuzwe icyorezo. Ubundi ahantu hari icyorezo wirinda kujyayo, ariko ntabwo tubifata nk'ibyoroheje ngo tuvuga ngo umuntu wese arabyumva. Duhora tubyigisha abanyarwanda. Uyu munsi habonetse noneho n'abarwayi hafi y'umupaka wacu na Repubulika n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri Goma. Ni hafi cyane, mwese murabizi, hari urujya n'uruza rw'abantu. Icyo tumaze iminsi twigisha abanyarwanda, kuva mu minsi 10-15 ishize habonetse umupasiteri wanduye indwara kandi agahita apfa. N'ejo bundi musibejo hakaba habonetse undi muntu nanone wanduye iyo ndwara muri uwo mujyi nanone wa Goma. N'ukongera kubwira abanyarwanda ngo nyaboneka ko mwumvise ko hari ahantu hari icyorezo mwahagaritse kujyayo. Ubundi wajyayo ari ukuvuga uti nintajyayo n'ubundi ubuzima bwanjye burahagwa. Iyo bakubwiye ngo ahantu hari intambara, ntabwo ujya gushaka intambara, ukwiye no kubyirinda, ushobora kubyirinda. Cyane cyane ko noneho ntabwo ari wowe ushyize mu kaga ubuzima bwawe wenyine, ubushyize mu kaga ubuzima bwabo usanga, kuko iyi ndwara irandura cyane nk'uko twakomeje kubivuga. Icyo twigisha abanyarwanda rero kandi dushimangira uyu munsi ni uko umuntu adakwiye kujya aho yumvise hari icyorezo. Ikindi tubibutsa ni uko abantu bose uko twagiye tubisoma, ari wa mupasiteri mwumvise, ari uyu mugabo w'imyaka 46 wavuye kuri Goma akajya mu gace karimo Ebola, aho yaragiye gufata amafaranga ye y'imirimo akora yo gucukuza amabuye y'agaciro, abo bose uko byagiye bibagendekera, bagiye mu duce turimo Ebola, bagaruka ntibabivuge, bakajya kwivuza mu rugo, kandi ibyo bibujijwe. Ubundi turavuga ngo niba ubonye ikimenyetso cya Ebola, menyesha umujyanama w'ubuzima cyangwa uhamagare ku murongo utishyurwa 114 wa Minisiteri y'Ubuzima, cyangwa umurongo wa polisi 112, cyangwa ubimenyesha izindi nzego zikwegereye. Tukanabwira abanyarwanda ngo nyaboneka wicumbikira umuntu uturutse mu gace karimo icyorezo ubizi. Niba se unamucumbikiye mu rugo rwawe akagira ikimenyetso, wibyihererana, wijya guhamagara umujyanama w'ubuzima ngo ndaza avurire mu rugo. Hamagara baze batware uwo murwayi, bamushyire mu kato, hanyuma bamupime, kuko dufite na laboratoire ibasha gupima ikatubwira ngo iyi ni Ebola cyangwa se Ebola.
uko byagiye bigenda rero kuri bariya bose baragiye baricecekera, bamwe batega amabisi bagendana na bagenzi babo batababwiye bati turarwaye, batabwiye utwaye imodoka bati dufite ikibazo, naho bageze bakajya kwiseseka niko navuga, cyangwa kwihugika mu kavuriro gato cyangwa no mu rugo. Nabyo byagiye biba muri kiriya gihugu cy'abaturanyi. Ubwo rero uko wihisha, uko utabivuga, niko wamuforoma aza kukuvura, niko agukoraho, niko aza atikingiye nk'uko biteganywa n'amategeko, niko nawe ataha mu rugo agakora ku bandi ya matembabuzi, kandi umuntu ataranagupima ngo amenye ko urwaye. Ubu ngubu uyu munsi tuvuga, wa muntu umwe bavuze, wa mugabo umwe w'imyaka 46 wagaragayeho iki cyorezo kuri Goma, abantu bamaze kwegeranywa begeranye nawe abo bita contact bageze ku 138. Murumva ukuntu umuntu umwe ashobora gutera ikibazo umudugudu wose, umurenge wose. Bivuze ngo abantu twese tugomba kuba maso, ntihagire uduca muri humye, ntihagire icyo dusuzugura, ntihagire icyo dufata nk'ikintu gisanzwe. Babandi bajyagayo agiye gucuruza urukweto rumwe, nabihagarike, tubanze turebeho icyorezo kigana. Urwo rukweto azarucuruze mu Rwanda arurangura ahandi, wa undi wajyaga yagiye gusura abavandimwe abihagarike. Udasuye umuvandimwe ntacyuba, nawe ntacyahomba, ukazamusura ari uko umuryango w'abibumbye ishami ryita ku buzima ryavuze ngo icyorezo cyahagaze hose muri Goma cyangwa muri Kongo. Icyo rero nicyo tubasaba cyane. Ubuvugizi twarabukoze, ibimenyetso abanyarwanda barabizi, bazi ko dufite amavuriro yiteguye, bazi ko dufite abapolisi twahuguye, ingabo z'igihugu, abajyanama b'ubuzima, abakozi bo kwa muganga. Tumaze no gukingira abantu barenga 3,000. Hari urukingo ruhari runakingira kuko rwagaragaje koko ubushobozi, cyane cyane igihe hari icyorezo muri Afurika y'Uburengerazuba cyatumye icyorezo kidakwirakwira. Natwe rero urwo rukingo twamaze kurutanga, twaruhaye abantu bagera ku 3,000. Nkuko twabibasobanuriye, ntabwo umuntu wese akwiye gukingirwa. Dukingira wa muntu dutekereza ngo azajya gutabara igihe habaye ikibazo. Twarakingiye, twizeye ko nyine dufite abo bantu bashobora gutabara. Dufite n'imiti, dufite imiti iri mu mavuriro ishobora kunganira igihe habaye ikibazo. Dufite ikigo kiri mu rugerero dushobora gushyiramo umurwayi wagaragayeho icyo cyorezo. Turiteguye mu by'ukuri, ariko kwitegura kwiza ni ukuturinda kujya kutuzanira iriya ndwara, kubera ko impamvu muri kiriya gihugu wenda mubona bitinze bakomeza bagaragaraho abandi bashyashya, nuko aho iriya ndwara ituruka bwa mbere, aho virusi ituruka, aho ikunda gucumbika ni mu tunyamaswa two mu ishyamba. Twarabivuze bihagije, ni mu nkende, mu dusamunyiga ndetse no mu masha, inyamaswa zo mu ishyamba. Mu mico yabo rero barya izo nyama z'inyamaswa ndetse n'izapfuye bakaba bazirya. Twebwe icyo tubwira abanyarwanda no kuvuga ngo mukomeze umuco wanyu wo kutarya inyama z'inyamaswa zipfishije. Tuzi ko mu gihugu cyacu mbere yo kujyana inyama ku ibagiro veterineri arabanza agapima. Nicyo twongera guhugurira abanyarwanda kugira ngo atazagira uteshuka kuri uwo muco akaba yazana iyo ndwara. Icyo tubona rero ni uko ubundi iyo ndwara ntikwiye kwinjira mu gihugu cyacu itazanywe n'umuntu wagiye kuyishakira. Abo nibo tubwira rwose ngo nyaboneka muramenye, cyangwa se babandi bakiriye abaturanyi bakabacumbikira ntibatanga amakuru. Numva ubwo nibwo butumwa bukomeye. Ikindi wenda abantu bibaza, hari abantu ku mipaka bapima kugeza igihe imipaka irangirije akazi kayo. Dufite abantu bafite ibikoresho bapima umuriro, kuko umuriro nicyo kimenyetso cya mbere cyiza. Abo bantu barahari, barahuguwe, turimo no kongera umubare. Uko bikomera hariya niko natwe twongera imbaraga. Abo bantu barahari bahora bapima, bakareba bafite umuriro, bakamenya icyo gukora. Ariko tuzi ko hari n'abakora za magendu. Tuzi ko hari abantu bakora za magendu bagaca imipaka itazwi, bakagerageza guca muri humye inzego z'umutekano. Abo ngabo ubu noneho nta nubwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ni magendu, ngo ni forode, ni umutekano w'igihugu. Umutekano w'igihugu, abo ngabo ingamba zabo zirahari zikomeye zidasubira inyuma. Turabwira buri muntu wese utekereza ko ashobora guca inzira itazwi ko bizamugiraho ingaruka zikomeye, kuko ntawakwemera ko baduca muri humye, ntawakwemera ko umuntu agenda agakora ibyo akora aho agiye bitari na ngombwa, akagaruka noneho kuza gushyira mu kaga ubuzima bw'abanyarwanda. Numvaga ari ibyo ngibyo navuga. Nta Ebola iri mu gihugu cyacu, nta murwayi uragaragara nk'Ebola. Umupaka urafunguye, ariko se buri munyarwanda wese urajya gukora ikizi ko hari icyorezo
ni iki ujya gukora utakora mu kwezi kumwe, mu mezi abiri abantu bamaze kubonaho ibintu bigana? Kandi se niba ugiye uragaruka witwaye ute, urifata ute hariya? Ese uragenda ureke gusuhuza abantu? Ese ibyo bikapu ugenda ufatanyije na bagenzi bawe bo muri kiriya gihugu uzi amatembabuzi ariho uko angana? Abantu ushuhuje uzibiriwe bate, uzibahuye n'abameze bate? Icyo tubwira abanyarwanda ni ukuvuga ngo muhagarike kujya ahari icyorezo, mwe gushyira ubuzima bwanyu mu kaga, ariko mwe no gushyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kaga muri rusange, kuko ntabwo icyorezo kirimo kugabanuka hariya hakurya, ahubwo kuri Goma hatangiye ari umuntu umwe, bucya babaye babiri, ubu babaye batatu muri rusange. Ariko iyo tuvuze batatu bivuga ngo hari babandi 120 ingahe noneho bari mu kato bategereje iminsi 21 ngo basuzumwe bature ko bagaragaza ibimenyetso, niba bigaragaza batangire babone imiti. Ubu barimo barabakingira, n'ibyo ni ikintu cyiza, ariko nk'uwakubaza tejo wahuye n'abantu bangahe, wahaye ikiganza abantu bangahe, ntabwo wabasha kubivuga. Ibyo rero bitugaragarize ko na wa wundi tuvuga ngo muri report twabonye yahuye n'abantu 30 nabo bahura n'abandi 30, igiteranyo cy'ibijana 38, uwo mubare ntabwo twizeye ko ari wo. Niyo mpamvu tugomba kuba maso. Iyi ndwara ntabwo iri mu muyaga ngo tuvuge ngo ntaho tuyihungira. Iyi ndwara aho kuyihungira harahari, ni ukuguma hamwe tukirinda kujya aho iri. Murakoze. Murakoze cyane kwa Minisitiri.